Iri jambo ryawe renda gusaba kujya ngo rigire icyo rikora mu mitima y'abantu. Imana ntitinde kubarengera, Imana ntitinde kubatabara. Mwakire neza rero. Kandi ubwo nanjye sinafataga navuye i Kigali barandose, burya Imana ifite inzira nyinshi igihe. Yesi reka dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kuri Kwizera Yesu TV. Ni shene yivuga butumwa ibiriho ibiganiro bitandukanye bya Gikristo, ibiriho ijambo ry'Imana ndetse n'ibindi byose byafasha umugenzi ujya mu ijuru kuyisha yaringa, gukora subscribe, kuyimenyesha abantu kugira ngo batazajya bacikwa n'ibyiza biba biyiriho. Ni inkunga ikomeye cyane buri kuyitera. Turi kumwe rero n'umukozi w'Imana tugiye gufatikanya muri irivuga butumwa. Reka tumuhereze ikaze. Mwaramutse neza kandi muraho murakomeye. Mwaramutse neza. Amakuru amakuru. Amakuru ni meza. Wawe tuguha ikaze kuri Kwizera Yesu TV. Yego murakoze. Uratangira wibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo tugiye kubana nande muri irivuga butumwa. Yego. Njye nitwa Mukanizeye Imana Sylvia. Ntuye mu karere ka Ngoma, murenge wa Kazo, umudugudu ni wa Gahurire. Ubwo njye sengera muri ADPR, ndirimba muri korali Ntwarane, kandi umuvuga butumwa. Okay, korali Ntwarane muraho murakomeye. Murakomeye, ni ukuri turashima Imana. Okay, ni byiza cyane. Reka Imana igushyigikire kandi bane nawe. Yego, murakoze. Mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kandi turaguhimbaje. Tugushimiye kuri Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama zawe utajyuhema kugira abantu bawe. Umuja wawe ari imbere yawe agiye kubwiriza ijambo ryawe. Ni umwana w'umuntu rwose ntiyabona n'icyo yabwira abakurikiye Data Wera ibi bitangazamakuru bitandukanye kugira ngo babashe guhembuka. Ariko ndakwinginze kugira ngo umubere impanda ubundi yivugire, unyuze kugira neza mu maso y'abantu bagiye gukurikirira ijambo. Ngaho bana nawe kandi ukomeze kumwitaho mu izina rya Data twese ry'umwana n'umwuka wera, niwe tubisabye. Amen, amen, amen. Imana ibahe umugisha rero, ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ni Imana, ntabwo ari umwana w'umuntu ngo ibeshye cyangwa se umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no kubikora izabikora. Imana itugirire neza rero. Ndashima Imana uyu mwanya ko Imana ari Imana. Ndashima Imana ko yagiye itugirira neza, Imana yagiye idufasha. Njye Imana narayibonye, nzajya mvuga Imana nabonye, ntabwo nzavuga Imana nabonanye abantu. Imana itugirire neza. Njye navukiye mu rugo rworoheje, ndangije ndakura nta kibazo, ariko ubuzima bwari butugoye. Ndashima Imana ko Imana igira neza. Hari aho igikura umuntu, hari n'aho imugeza. Imana itugirire neza. Imana yaradukunze rero idukuruza ubugwaneza bwayo, irangije idushyira mu gakiza kayo. Niyo mpamvu turi kuyishima. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ndashima Imana mwebwe turi kumwe aka kanya. Ni Imana yabikoze, ni Imana igenda ikora ibitangaza, abantu bakabibonesha amaso yabo. Imana itugirire neza. Njye nabayeho mu buzima, ndakura, maze gukura, ndangije ndagiye mvuganye n'umuhungu, tumaze kuvugana arambwiye ati njye ntago nakemera yuko twavugana tutari kubonana. Ndangije ndagenda njya kumureba i Kigali hari ikagugu. Ngezeyo umuhungu nsanga yiteguye neza, njye nta gahunda nari mfite yo gushaka umugabo. Tungezeyo umuhungu usanga yiteguye, umugabo navuga ngo ni nk'umuranga. Arangije arareba abona ibintu ntago byoroshye. Biba ngombwa rero nsanga umuntu yaguze ibyangombwa byose, inzu yose yayujuje, intebe, amabase, imbabura, ibintu byose yabigize neza. Ndaje ndavuga ati subi, ibi ni ibiki? Ubwo nari nzi ko ndi bugene nkarara kuri uwo mugabo. Biba ngombwa rero ko ndi buraraho ngaho. Imana ishimwe rero. Hari Imana igikura umuntu, hari n'aho igimugeza. Ubwo ngubwo umugabo wawe tubona yiteguye gahunda byose, tubona nta kindi kintu turi burenzeho, ubwo biba ngombwa ko ndaraho. Kuva uwo munsi rero nibwo nahise nshaka umugabo. Namushatse ntamuzi, nari mubonye uwo munsi, ntago nigeze mvugana nawe, twari tuvuganye kwezi kumwe konyine. Imana itugirire neza. Ubwo ariko ubuzima bwabaye bwiza, mbaho neza, umwaka urangiye, mbyaye maze ukwezi n'iminsi ine, umugabo bahita bamufunga. Ubuzima burancanga i Kigali hariya muri Kagugu, bwarancanze burancanga. Mburi yo nkwirwa, nabaga mu nzu ya 15 njya mu y'umunani, y'umunani nyivamo, ndamanuka njya mu ya 6.
y'icyondo mva ku makara njya kunkwi ubuzima buranca reka mbabwire iyi imana yakwanitse nta muntu wakwanura wo yakirazira nagiye mu isoko njya gucuruza biranga ndangije ubwo ngubwo njya gushaka nagiye mfata umukotezo ngiye ubundi nkora akazi ko gukotera ndagije mfata umukotezo ndagenda nzerere aho ngaho I Kigali hose ndazerereye ndaje ndagenda mba mbonye akazi maze kubona akazi ubwo ngubwo ntangira gukora ubuyede rero umuntu wagiye gushaka umugabo afite umugabo akora akazi k'ubukanika nyine akora no mu mashini yo mu muhanda ndangije ubwo ngubwo njya mu gukotera nagize amahirwe nsanga umusaza mwiza hariya ku kimodoka aho bita kuri burende ndagenda mpageze nsanga umusaza mpaye akazi amaze kuma akazi ndakoze ndaje gukora akazi bampaye ko gukotera ndavuga ati se ko nihuriye n'ibibazo uhambabariye ukama akazi k'ubuyede ubwo natangiranye ubuyede maze gutangirana ubuyede ndabukoze maze kubukora ubwo umwana nawe namusigiye murumuna wanjye ndangije umugabo yamaze amezi ane mba njyenyine nishyurira inzu data kuko yese anyishyurira nyishyurira igihe gitoya ikindi gihe ndangije mpita nishyurira nanjye ariko Imana igira neza reka mbabwire nari mfite salo mu nzu mfite intebe ndazigurisha umuturage wirirwa wikoreye icyondo hariya muri Kagugu birambabaza cyane niyo mbyibutse numva mbabaye ariko Imana igira neza ntabwo byampirire rero ubwo nari twarimutse turagenda tumaze kugenda tujya kuba Inyanza ya Kicukiro tugezeyo ubwo ngubwo naho ubuzima burancanga reka mbabwire bene da iyi Imana yakwanitse nta wabasha kugukuraho nge nacuruzaga inyanya hariya ikagugu zikuma intoryi zikaba umutuku zarangiza ikaroti zikikunja ariko Imana iramfasha ndangije impande yanjye bakajya bacuruza nge nkareba gutya nkategereza baza kungurira nkabibura ariko Imana yakwanitse nta wakwanura Imana ishimwe reka Imana igira neza Imana igikora ibikomeye abantu bakishima Imana igikora ibikomeye abantu bakishima mu ijambo ry'Imana ryo muri Yesaya 60:17 haravuga ngo nubwo waretswe ukangwa nihagira iki kunyuramo ariko nzongera ngo nkubake ngo nkurutisha andi mahanga haleluya imana itugirire neza imana rero izadufasha twere kwiheba imana izaturengera n'ukuri nubwo bimeze gutya muri imbyara rimbye ngo nubwo bimeze bityo wihangane inkoni hiri igihe wihangane imana izatugirira neza mwihangane ngo nubwo bimeze gutyo ngo twihangane imana izadukomeza Imana ishimwe cyane ubwo buzima ntabwo bwampiriye rero ubuzima bwarakomeje burancanga nyuma yaho umugabo anjugunya ameza ane ndababara nonyira reka mbabwire hari abagore b'iki gihe nuko insengero bazifunze hari abagore b'iki gihe usanga bari kubwira umugabo tumva ati nge tuzanyirukana numara kunyirukana mpite nitahira ngi wacu reka mbabwire umuntu uvuga ngo ndewe nguzanyirukana ntayi wacu nta byiza byo gusubira iwanyu warashatse umugabo nta byiza byo gusubira iwanyu warashatse umugabo ugera yuka karangwa nge nariziko ntashyi wacu nziko ngiye kubaho neza mageze none ubuzima burancanga yaba abavandimwe baranyanga yaba mama aranyanga n'ukuri reka mbabwire ariko Imana igira neza Imana izaturengera Imana izadukomeza mbaho muri ubwo buzima burancanga natashye mu rugo muri yanze arabitaga amazina ngo kinga umwana ngo yaje ngo kinga umwuzukuru yaje twirirwa turya kawunga konyine ariko ndashima Imana yo mu ijuru umusigaye ndya nihahiye kandi nkarya n'umwana wanjye akarya mfite umwana umwe hari n'undi mwana ndera wiga muri secondaire mu wa kabiri ariko abo bose ntacyo babura ntago babura icyo barya ntibabura n'icyo bambara Imana igenda sinzi umuntu uvuga ngo Imana ngo igenda iduhuhiramo ijambo ry'Imana riravuga ngo niyo mpamvu ngo nkomera ngo mu maso yanjye ngo hakamera nk'urutare ngo abantu nibacishemo ijisho reka mbabwire bene data ntago Imana yakemera ko abantu bagucishamo ijisho kirazira ntabwo Imana yakemera ko abantu bagucishamo ijisho iragukomeza ubwo gihe navuye I Kigali subira mu cyaro mfite ibiro 47 ariko urabona ko nsigaye mfite ibiro 60
kubera ko Imana yangiriye neza yarambwiye ati nzaguha umubiri kandi Imana yarabikoze yarambwiye ati niba ibyo ntaraguha nzabiguha Imana itugire neza rero Imana izagikomeza ibana natwe reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yobu ibice bitanu umurongo wa munani Yobu gatanu umurongo wa munani haravuga ngo ariko ari nki ubumva ashatse Imana ngo kandi nkaba ariyo negurira ibyanjye Imana itugire neza reka dusubiremo haravuga ngo ku murongo wa munani ariko ari nge ubumva ashatse Imana kandi Imana nkaba ariyo negurira ibyanjye Haleluya nanjye nageze aho manika amaboko mbwira Imana ati Imana ubu ndakwiyeguriye gusa ibyanjye ndabiguhaye nta kindi narangamiza amaso yanjye Imana itugire neza muri iyi minsi tugezemo muri bihe tugezemo reka dushaka Imana ngarenge ngo mbashatse Imana ngo Imana nkaba ariyo negurira ibyanjye nawe rero gurira Imana ibyawe byose nurangiza ubundi yiturize byose zabyikorera abantu bakerejwe n'amasezerano ni ukuringa amasezerano y'Imana aratinda ariko ntahera ubutegereje ibintu Imana yakubwiye wowe ubwaba wumva byabejo cyangwa bikabejo bundi ariko Imana ikorera mu gihe cyayo iyo umunsi w'Imana wageze Imana irabitunganya neza ikabigira neza Imana itugirire neza umurimbyi ni warimbye ngo sinzabata sinzabahemukira haleluya Imana ntago izaduta Imana ntizaduhemukira ubu ndashima Imana ko Imana yagiye ingirira neza Imana yagiye imfasha mu bihe byose Imana igenda ingirira neza niyo mpamvu mubona umuntu ameze gutya umuntu murimbyi ni warimbye ngo akagasura mubona ngo ni ukubera Imana Imana itugirire neza umuririmbyi yaririmbye ngo ni ukubera Imana yo ni ukubera Imana ibi byose mubona ni ukubera Imana Imana itugire neza rero Imana izadutabara ijambo ry'Imana nababwiye muri Yesaya 60:15 haravuga ngo nubwo waretswe ukangwa ngo ntagire ikintu kunyuramo ariko ngo izagera gute ngo izongere kubake gutyo tuzongera twubakwe izongere twubake Imana itugirire neza kandi Imana ikomeze idufashe rero bene data umuntu numva ashaka nifuriza amahoro nuko yakiyegurira Imana gusa Imana akaba ariyo yegurira ibye Imana ikamugirira neza ntabwo yaduta nta nubwo yaduhana nta nubwo izana dusiga yaravuze ngo icyo nzakora cyose ngo ntabwo nzabasigara mideni haleluya Imana izatugirira neza ndebye ubuzima nagiye mpura reka mbabwire byarangoye ku muntu wavuye Kigali Kigali umuntu akaba yararyaga umuceri akaba yararyaga ifiriti akongera akasubira hehe ku bugari bwo mu cyaro ntabwo biba byoroshye bene data nanjye ubuzima bwabanje burancanga ariko ubu murabona yuko Imana igenda igira neza Imana iragabura umuririmbyi ni warimbye ngo Yesu aragabura ni ukuri Yesu aragabura navuye Kigali nta myenda mfite ariko Uwiteka Imana yagiye abigenza neza Imana igikora ibikomeye abantu bakishima ikintu nagushishikariza ni ukuguma ku Uwiteka gusa ukishingikiriza ku Mana gusa nta kindi Imana niyo ishoboye byose Imana niyo izatumara umubabaro Imana niyo izatumara agahinda Imana niyo izagenda itugirira neza haleluya Imana ni Imana ntago ari umwana w'umuntu ashobora kukwizeza ibitangaza ariko yarangiza ntagira ikintu akukemurira ariko Imana yonyine ngo ijye imvubira imvura ngo ababi n'abeza ngo umuntu ngo yakubeshya ariko Imana ntago ikibeshya Imana itugirire neza ijambo riratubwiye ngo ariko ari njye wumva ashatse Imana ngo kandi Imana nkaba ariyo negurira ibyanjye uyibwira ibikugoye uyibwira ati Imana njye nta mbaraga mfite ntabyo nta kintu mfite mu ntoki ngaho nyakubaho Imana ngaho ngirira neza ibyo ushaka ari byo nkorera Imana itugirire neza rero Imana izaturengera Imana izadutabara narayibonye aho intabara ubwo nazaga mu nzara muri ya nzara bise amazina Uwiteka yarangiza akatugaburira Imana igice inzira aho zitari ngere nabaye nkipfa i Kigali ngeze mu cyaro maze kuhagera namaze iminsi mike nk'ukwezi kumwe musaza wanjye ahita akora impanuka amaze gukora impanuka ndangije bareba umuntu umuherekeza bose baramubura
kandi ubwo nanjye sinafataga navuye i Kigali barandose burya Imana ifite inzira nyinshi igenda icishamo Imana yarambwiye ati manuka ariko utahe usubire iwanyu ujye kureba mama wawe ndaje ndavase mama nzamureba nte mama nzamureba gute ikajya imbwira ati nyamara manuka utahe ujye iwanyu ndebe ukuntu nzafata inzu nkakinga narangiza nkongera nkagenda numva biranyobeye Imana ifite inzira nyinshi Imana yacishije mu mugabo umugabo aranyanga amaze kunyanga biba ngombwa yuko ibintu byose abigurisha biba ngombwa ko sigara amagazi irangije avuga ati ntago wataha iwanyu uri muzima buzi gutsimbuka mu rugo rwawe ngo ugiye gutaha iwanyu ntago byagushobokera uri muzima Imana yatumye ndwara bimaze gutuma ndwara intoki ntizafataga amaboko ntiyafataga njye nicaraga ku ntebe gutya mama kanyu hagera nicaye ubwo rero ndaje mbura uko ngira ndavuga ati reka manuke subira iwacu mu cyaro ubwo rero mpageze ndeba iyo nzara abana bakajya barya bya bigari bitafututse ndangije ndavuga ati abana banjye barapfuye birindwe haravuga ngo mana tebe ukunkize ngo uwiteka tebe ukuntabare hasi yaho haravuga ngo uwiteka ntutinde Imana rero namwe ntitinde ku buzima bwanyu Imana ntitinde kubarengera Imana ntitinde kubatabara mwakire neza rero ijambo ry'Imana Amen ubureka dusenge dusenge Imana ishobora byose yego uri Imana ifite ubutware n'ubushobozi uri Imana ituyahirengeye ibyo wavuze no kubikora uzabikora iri jambo ryawe renda gusaba kujya ngo rigire icyo rikora mu mitima y'abantu uhindura imitima y'abantu ukuremo ubwoba abantu kandi nyakubaho Imana ubahe kugushaka kandi bagusobanukirwe urakoze uragaho ku ngoma rero ishimwe ni ryawe icyubahiro ni cyawe byose ni mu izina rya Yesu Kristo amen watanga nimero ya telefone ukoresha telefone yanjye ni 07 8 3 20 60 61 iyindi nomero ya Tigo ni 07 7 5 7 8 06 Imana ibagirire neza Imana iguhereza umugisha cyane murakoze namwe Amen.